mwiriwe neza natwe hano mu Rwanda tumeze neza ndizera ko namwe umunsi umeze neza ndi umukobwa umutima y'ikirere bisengereza turabaha ikaze mwese uyu munsi tubararikiye gukurikira isigamigani yitwa ngo yariye karungu cyangwa se yariye karungu. Ese iyi sigamigani ko muyizi yaturutse iyi sigamigani ikomoka he? Muri uyu mugoroba rero kumwe na Masenge Agnes ubwo na Chantal uza kubura hafi aho ngaho nyine waje kumva izo nkuru, hanyuma ubwo turabikurikiranira hamwe. Ari mu nkike nibohera, ubwo mu gihe dutegereje ko abandi baza tuba dukora partage mukora partage, musangiza abandi. Shimira cyane ba Chantal basangiza abandi iyi gahunda, bakwizera Ibrahim basangiza abandi iyi gahunda ya nizo dusoma igitabo duca imigani, tugasangira kumenya aho isigamigani zaturutse, tugasangira kumenya aho amateka y'ibyo tuvuga cyangwa se amakaritsiye amwe n'amwe. Hari ibyo tuza kubona uyu munsi, turamenya imburabuturo aho byaturutse. Izina imburabuturo murahazi, hano mu mujyi wa Kigali hari siège ya Université y'u Rwanda, hari mbese ni mu karere ka Kicukiro. Ubwo rero mugiye kumva aho inkomoko y'iri zina ngo imburabuturo, twumve n'inkomoko ya isigamigani ivuga ngo yariye karungu aho byaturutse. Biriwe neza Yves Christi byiringiro byiza ko mwese mumeze neza. Kambara icyo twumva akaririmbo ka Kibera Inka, indirimbo nziza cyane. Hanyuma nze nifurize umunsi mukuru mwiza ku bantu bakomeye cyane. Yewe Kibera Inka, muwe mukora partage. Kibera Inka abandahari nitabane byansi n'imitemeri yabo. Mon frère Masengora aho neza, ndishimye kukubona ndishimye kukubona cyane. Kibera Inka umwari ye kusobanura ijambo imburabuturo aho byaturutse. Mase tubwire niba uhazi, cyangwa se ijambo ngo yariye karungu. Tugana n'abantu kuvuga ngo umuntu gutwara yariye karungu cyangwa se ngo yariye karungu noneho ntawe umukira. Aya magambo yaturutse mwe mukora partage, haba muri mu magroupe atandukanye, kugira ngo nizera ko mubizi uko bikora. Ukanda kuri ahangaha ku ruhande ahantu handitse partage, aha ku ruhande mu nguni buryo hahita haguha page, cyane cyane ukajya gushyira mu magroupe ugakora, ugasangiza abandi izi ndangagaciro zacu ziri mu muco wacu. Kohereza yewe Kibera Inka ati Kibera Inka urumwari ati Kibera Inka. Mageza nizera kuri hafi n'abandi muri benshi. Ati Kibera Inka uri nyampinga. Reka mbe mpagaritse maze nifuriza abantu bakomeye cyane uyu munsi, abantu bitwa Banyezi. Chantal nta bantu uzi bitwa Banyezi?
ndamufite uyu munsi turizihiza mutagatifu Agnes. Mba nishimire abantu bose banyohereje ubutumwa bwo kwizihiza umunsi mukuru. Ubwo ni akenshi twe mu Gatolika, muri Eglise Catholique twizihiza abatagatifu. Rero uyu munsi twizihije mutagatifu Agnes. Ahubwo reka mbatura akaririmbo kanya gato kugira ngo ni akarimbo ka kera najyaga nkumva kera nkiri umwana, ariko muri iyo ndirimbo bavugamo Agnes. Amaronze mba sobanurire insigamigani ivuga ngo yariye cyangwa se yariye karungu. Mwumve ndirimbo nitiye ba Agnes bose. Umunsi ni umunsi wabo mutagatifu. Uko ndyamye nge nguheka kuko umukunzi mukumbu. Abantu bose bafite ba Agnes bose mwohereza ubutumwa. Ndashimira mwe mwese abisenyereza abanyohereje ubutumwa wo kunyifuriza umunsi mwiza wa mutagatifu Agnes. Tariki 21 Mutarama twizihiza mutagatifu Agnes. Uzanyura nkawe Agnes. Biriwe neza nkaka ntegereje ko munyohereza. Ubanza wibagiye umunsi mutagatifu Agnes. Nanjye ku munsi wa mutagatifu Damiani na mutagatifu Albert, mutagatifu Ignace, batagatifu imwe ndirimbo baririmbamo mutagatifu Agnes. Ndimo kwifuriza ba Agnes bose umunsi mukuru mwiza. Uzame yanyana igaju isapika inyambo dikuzana umukunzi icyama uwo mwana wambera umutima w'urugo rwanjye. Reka mverekeye aho. Umunsi mwiza rero kuri mutagatifu Agnes bose. Namwe mwese mwatwohereje ubutumwa twe ba Agnes twese ngo ndashimira mu izina rya ba Agnes bose. Nta batari babikora mwohereza ubutumwa. Abantu bose muzi bitwa ba Agnes mubifuriza umunsi mwiza wa mutagatifu Agnes. Rero ngiye kubabwira kuri iyi nsigamigani ivuga ngo yariye karungu. Ikomoka hehe, ituruka he? Abajye bayivuga mutega amatwi mwumve iyi nsigamigani inkomoko yayo. Itangira ivuga ngo uwo karungu yaratuye mu Rwampara rwa Kigali, akaba umushumba wa Rwoma. Yari yarahugiye mu nka gusa, nta kindi yakoraga uretse kuragira inka. Yabayeho mu gihe cya Mushoranyambo, ari we bita Serugarukiramfizi, wa wundi uvugwaho ubusambo bw'agahebuzo. Kubera iyo ngeso y'ubusambo, Serugarukiramfizi yamaze kunaniranwa n'abo mu Buganza, atura mu Bwanacyambwe. Ahitwaga ku Gasharu niho yise Imburabuturo. Amaze kuhatura, umugore we abura amavuta yo kurunga, yajya kuyagura cyangwa se yajya no kuyasaba mu baturanyi. Abaturanyi be bakanga kuyamuguriza. Serugarukiramfizi abyumvise ati, ino si inturo ni imburabuturo. Ino si inturo ni imburabuturo. Kubera iki? Uriya umugore we yajyaga gusaba amavuta yo kurunga, yajya kuyaguza mu baturanyi be bakanga kuyamuguriza. Ngo Serugarukiramfizi abyumvise aravuga ati, ino si inturo ni imburabuturo. Dore ibi bituruka muri iki gitabo cy'ibirari by'insigamigani. Aravuga ati, ino si inturo ni imburabuturo. Nuko izina ngo rifata gutyo. Asiga umugore we Nyirakamugore n'umukobwa we Nyirabishangari n'umushumba wabo Rwujakararo. Yapfuye ari umutunzi wavugwaga cyane, ariko muri ubwo butunzi bwe ntagira abagaragu kubera ubusambo. Nicyo cyatumye apfa asize umushumba umwe rukumbi, umwe waragiraga amashyo atagira ingano.
nuko rero haciye iminsi wa mushumba rwuje akararo nawe arapfa. Nyirakamugore n'umukobwa we Nyirabishangari basigara muri izo nka bonyine, bakaba ari bo bakuranwa kuziragira. Umwe yaba yaragiye inka none undi agasigara ku rugo, nuko babikora batyo ariko byarabagoraga. Bukeye mu Rwampara hakaba umugabo Karungu. Uwo Karungu bamubwiraga ko muka Serugarukiramfizi ashaka umushumba umuragirira inka. Urimo gukurikira? Urimo kumva? Ko ashaka umugabo, ashaka umushumba umuragirira inka. Arahaguruka ajya gukeza Nyirakamugore imburabuturo, amusaba amata y'ubushumba, dore ko yari umushumba Rwoma. Nyirakamugore abyumvise arishima kuko abonye inshungu yo kumugabanyiriza umuruho. Ubuke ko umugabo yari yaritabye Imana, yari yarapfuye, hanyuma rero we n'umukobwa akaba aribo baragiraga za nka. Arishima nyine ko abonye umuntu uzajya umufasha kuragira inka. Karungu amaze kubona ubuhake asubira mu Rwampara kuzana umugore we Nyiraneza. Hano baravuga ngo ni umukobwa w'Ineza isa n'umuyange. Igisingizo cye icyo cyari igisingizo cye cy'imico myiza uwo mugore yari afite. Ariko Karungu wo ngo yari igisambo gutambutsa Serugarukiramfizi utararushwaga. Yimuka mu Rwampara n'umugore we, basanga Nyirakamugore imburabuturo, abaha inka 10 z'imbyeyi z'intizo. Karungu amaze kuzishyikira aha Nyiraneza itegeko ati, ujye unywa amacunda gusa, naho ikivuguto n'inshyushyu bibe ibyanjye. Urumva? Umugabo kuri ari igisambo abwira umugati unywa amacunda gusa, ati ikivuguto n'inshyushyu bijye biba ibyanjye, wowe ujye unywa amacunda gusa. Nyiraneza yemera ubusambo bw'umugabo we, anywa amacunda, ikivuguto n'inshyushyu abiharira Karungu. Bukeye Karungu yongera kumubwira ati, dore tumaze kubona amavuta, nayo ntukayakoreho n'ayanjye. Nyiraneza abyemera ariko agononwa. Bukeye agenderera abandi bakobwa b'imburabuturo arabaganyira. Birumvikana yagiye kubaganyira kubera nyine ibyamumagaho kugira umugabo w'igisambo. Ajya kureba abandi bakobwa b'imburabuturo nyine, nuko arabaganyira abatekerereza urupfu yapfuye. Abandi baramuseka, bamwe bamwemeza ko azajya arunga bagasangira. Nuko arita mu gutwi arataha. Nimugoroba Karungu acyura inka arinikiza arazikama. Zihumuje ajya mu nzu. Umugore aramugaburira, amuhereza indosho, nawe yenda indi barasangira. Nuko Karungu aramureba ariko aramwihorera, ntiyamubuza kubera ko wa mugore yarafashe indosho nawe nyine agiye kurya kuri bya bindi birunze. Ariko arya ajiginywa kubera ubusambo nyine, ntabwo ko yari yabujije umugore we ko agomba kubiryaho. Ariko arya ajiginywa ku mutima ati, nzaguharika. Keketse kujya guharika umuntu kubera ko ngo yariye ku biryo birunze. Ku mutima ati, nzaguharika. Bukeye Karungu ntiyazuyaza ajya kurambagiza umugore ku Kacyiru. Ahasanga umugore w'ikirongore witwaga Nyirakamagaza. Nuko aramusaba, aramuhabwa, aratebutsa,
barashyingira. Nyirakamagaza ageze kwa Karungu amugabanya inka na Nyiraneza, amutegeka ko atagomba kurya ku birungi. Abagore barashaka, urumva, amutegeka ko atagomba kurya ku birungi. Amutegeka ko atagomba kurya ku birungi. Bukeye abantu b'imburabuturo bamaze kubimenya bati uyu si umushumba wa Nyirakamugore, ubanza ari umugabo we wazutse, kubera ko wa mugabo we n'ubundi nawe yari igisambo. Ati uyu nguyu agomba kuba ari umugabo we wazutse. Nyirakamagaza nawe yemera amategeko, ariko akajya abirya rwihishwa, ko byari birunze, akajya abirya rwihishwa. Bukeye Karungu nabyo arabimenya, nabyo arabimenya, ahimba amageza yandi. Amageza nari nabwiye mageza yuko agomba kuba hari kugira ngo byumve ibi bintu. Amageza niki? Amayeri. Ahimba amageza yandi, abwira Nyirakamagaza ati kuva ubu nzajya ndya, urumva, nzajya ndya ibirunge bikonje nibyo bingwa neza. Ati nzajya ndya ibiryo bikonje nibyo bingwa neza. Kubera iki? Ubusambo. Ati nzajya ndya ibiryo bikonje nibyo bingwa neza, kugira ngo umugore azajya akora ku biryo bye, kubera ko byari birunze. Guhera ubwo umugore yarangiza kurunga agasanga umugabo mu nka, akamusigarizaho ngo nawe aza kubona ibyo aza kurya. Undi agaca ruhinga nyuma akajya kwiba wakajya kwiba bya birunge akabirya. Urumva, tegeza umugore yatetse yashyizemo ibirunge, ariko umugabo akamutegeka ngo nuko birya ku birunge byanjye. Nuko umugore nawe agateka nyine akabishyira ku ruhande, ariko nyuma nawe agaca ruhinga nyuma bakajya kubyiba. Umugore yatahuka nyine, umugore nawe akiba, ariko n'umugabo nawe mbese baribanaga. Utekeza ibiryo byo mu rugo. Ngo umugore yatahuka, muze kumva ariko aho biza kugera ni ahantu hakomeye, aho biza kugeraho baza kuvuga ngo yariye Karungu. Ese byaturutse ibi ngibi biri mu nkuru zirimo gusobanura aho insigamigani ivuga ngo yariye Karungu, aho byaturutse. Nuko umugore yatahuka agakubitwa n'inkuba, akayoberwa uwamwibye, akumirwa, kuko nyine yaratekaga nyine agatereka akagira ati nuko. Karungu yacyura akabura ibirunge, akamutonganya, bakarara ku nkeke, karara bapfa yuko ibirunge bihari, ko uriya mugore ko babiriye. Ariko bafata agapoze gato, wariye Karungu, reka fata agapoze gato. Hanyuma rero nze dukomeze tubabwiraho iyi sigamigani aho yaturutse. Ndagira ngo nongere nifurize umunsi mwiza abanyesi bose, n'abisenyeriza mwese murimo kunyifuriza umunsi mwiza rwose, muri imfura cyane kandi twabyakiriye. Umunsi mwiza mutagatifu Anyesi, banyesi namwe babazina bamasenge Anyesi, mwese mugire umunsi mwiza. Hari akaririmbo twa hagati ya kera ndebe ko mukibuka, karimo izina rya Anyesi, akabatuye. Aya maze dukumbeze mbabwire aho byaturutse. Kuko umukunzi mukumbuye icyama umwana mbere umutima w'urugo rwanjye. Turimo na kakera ntuzanyura nk'abanyesi, ko wambaye ubwiza bwinshi, iyo gutekereje ntakubona umva amahoro yanjye agabanyutse. Icyaba uwo mwana mbere umutima w'urugo rwanjye. Banyesi mwese mugire umunsi mwiza. Hano iyi ndirimbo ni abanyesi, ntawe uzanyura nk'awa Anyesi.
uzane ya nyana w'igaju izateka nk'inyambo tujye kuzana umukunzi icyama uwo mwana bambera umutima w'urugo rwanjye. Abumva indirimbo za saa tanu ngira ngo indirimbo hari ikibibutse mu ndirimbo za saa tanu radiyo igifungura. urerwa neza uko nifuzaga ushimisha cyane abakubona uzira inenge ku giti cyanjye uwo mwana bambera umutima w'urugo rwanjye. Merci Chantal. Bakunshimira ko witondana ubwiza bwawe ngo ntiwirata umenya abantu ngo ngire Imana njye uzagushaka icyama uwo mwana bambera umutima w'urugo rwanjye. Kangiye kwihagarika mubwire wirebere usanga ari njyewe ufudika uzajya umbwira ikosore icyama uwo mwana wambera umutima w'urugo rwanjye. Umva umutoma rero ugiye kuza uryoshye cyane. Iyo mpeta ntagatifu mu gihe nzaba nyikwambika nza kurya akara kugahera gushimira yuko utampemukiye. Chantal bite abandi barimo kumurikira arimo kumubwira ngo uko byanze ntabwo byanze Chantal ntabwo byanze rero ubwo rero reka nkomeze mvuge ku aho uko bikomeza nyine kuri Karungu tugeze aho Karungu aho yagiraga atya. Abandi ngira ngo barimo kunkurikira Chantal urebe neza appareil yawe wenda ariko abandi ndabona barimo gukurikira. Nuko ngo Karungu nyine icyo iyo yaburaga ibyo kurya ngo yagiraga mu rugo bagashwana bakarara ku nkeke. Aha rero bigiye gukomera mutega amatwi ngo nuko rero ngo bibakamenyero Nyirakamagaza amaze gushoberwa nyine ahora ashwana n'umugabo bapfuye biriya biryo amaze gushoberwa atangira kugenzura umwiba kuko yabika ibiryo birimo ibirungo akaza agasanga yabiriye. Atangira kugenzura umwiba bigeze mu mashoka y'inka atuma umwana amutuma ku mugabo we ngo amubwire ko agiye kureba iwabo bamuhururije ko barwaye. Ariko ubwo yaramushukaga yagira ngo azarebe uko azamufata. Yego umwana amaze kubwira se ko nyine umva nawe mwapfa ko niba abana nyine nka Chantal nyine umwana utuma akagenda yirukanka umwana arirukanka ajya kubwira ise nyine yuko nyine agiye ko ngo agiye ngo ko bamuhururije ko iwabo ko barwaye. Ubwo barirukaza agiye kubwira ise nyine ko nyine agiye. Umwana amaze kubwira se Karungu ashyira nzira ajya kurya ibirunge by'akamenyero asanganywe rwose. Ajya kurya ibirunge by'akamenyero. Mana yanjye we biriteye ubwoba. Washyira nzira ngo ajya kurya ibirunge by'akamenyero asanganywe. Ageze imuhira asanga umugore yamwibese yihishe kuko yari umugore yaramubwiye ngo agiye kureba naho ntiyajyayo aragenda aramwibeta ajya ku ruhande. Haragiye asanze umugore yamwihishe asumira urwabya rw'ibirunge akoramo araroha nyine kubona hano nyine ko babyandika ariko nyine bwarabirya nyine ntabijyana gusamba. Urwabya rw'ibirunge araroha Nyirakamagaza amwitegereza ko yaramucungaga. Yaramucungaga aho hafi nuko araroha. Nyirakamagaza aramubaza ati ko nyine yasohotse aho yari yihishe araza aramubaza ati ubwo uragira ibiki ubwo uri mu biki
nuko karungu aramwara. Karungu aramwara aterura urwo rweso rwarimo ibirungi. Tekereza umugabo bamufashe mu rugo rwari yagiye kwiba ibiryo. Aterura ngo urweso rwari rurimo ibirunge arucinya umugore rumusandariraho kubera kumwara. Ararufata nyine nko kuvuga mbese arukubita umugore rumusandariraho. Nyirakamagaza ararubira afata Karungu amushinja amenyo ku mazuru ngo arashingishira. Bari barimo kurya gute? Bari barimo kurwana. Ngo Nyirakamagaza ngo ararubira afata Karungu amushinga amenyo ku mazuru arashingishira. Muri uko gushingishira ashikura amazuru ya Karungu aracira amusigana bya birunge bye. Ntibyarangira aho arabifatana byarabimushyiraho, ariko nyine yumva uwo mugore Nyirakamagaza nuko arabifata nyine arabimusiga mu amazuru ahimarara arabimusiga. Indura yarayihe baravuga hano baravuga ngo induru ngo arayidehera rubanda bose barahurura aho nyine muri urwo rugo. Nuko rubanda barahurura basanga Karungu yacitse amazuru aravirirana. Kubera iki? Uriya mugore bari barimo kurwana yacitse amazuru aravirirana. Ubwo mu kuvirirana avirirana nyine n'ibirunge byamuhindanyije. Kubera iki? Nyirakamagaza yaramusimbukiye nyine murumva ibyabaye. Nuko ngo inkwenene bayivaho bariyamirira nyine murumva abaturanyi baje nabo gutaha niko kuza kumva nyine kuza ibyabaye. Nuko abaturage barasakuza, abaturage barahunga, abaturanyi bose baraza ngo inkwenene bayivaho bariyamirira bati Nyirakamagaza yariye Karungu, yamuciye amazuru amujijije ibirunge yamwibye. Ngaho aho bituruka kurya Karungu ni ukurakara cyane. Ngaho aho byaturutse bapfuye iki? Ibirunge. Kurya Karungu ni kurakara bikabije, no kurakara cyane. Iyi nsigamigani rero bakaba bayivuga ahingiye bavuga ngo yariye Karungu. Ni insigamigani bavuga iyo babonye umuntu warakaye yarubiye, nibwo bavuga ngo ni mu mubise dore yariye Karungu. Kurakara cyane ngo ni mu mubise dore yariye Karungu. Wakomotse kuri Karungu n'umugore we Nyirakamagaza bo mu Rwampara rwa Biryogo muri Kigali ahasaga mu mwaka w'1700. Ngayo nguko ngiyi inkomoko y'insigamigani ivuga ngo yariye Karungu. Turuka muri ibi bitabo rema mbereka imvo n'imvano byo bita ayiwe n'indumvuze amwisengereza aravuze. Kugira Rwanda yawereka kira indirimbo ya Rwanda niko bivuga ngo iyo umuntu akuvuze urakorwa. Ayiwe ura mwisengereza imvuze ariko ngira ko mvuze neza. Urabona ko ibi bintu biba ari byo
biba ari byo ndabizi ko mu bisengero neza hari umvuze ariko mwiza nkorwa baritwaje amazi menshi yo kugira ngo abisengeza ntihagize ukunda kugira igihe murakoze cyane namwe mwakoze kudutega amatwi ninjye ukuvuze nayawe yo ni wowe uvuze maritere ntureba ibi bintu ni muri telepati rwose bibaho cyane oya njye maze arimo kumbwira ngo ejo nzajye maze ngira ngo natangiye ndaguma mu rugo nk'ibyumweru n'ubu ninjye nkunda kuba mu rugo ndakozwe ariko Jean Sauveur ndakozwe ntabwo ari inkorora ndakozwe ibi ni byari bya telepati na telepati nako Chantal Marie Tereza aramubwiye ngo niwe warumvuze ntabwo ari inkorora ndamuzwe ndakozwe abera umutima w'urugo rwanjye ndakozwe n'abisengereza bari bamvuze amabwiriza uzagireka wirere mutagatifu Agnese mwese turabifuriza umunsi mwiza cyama uwo mwana ngo ambere umutima w'urugo rwanjye ndabashimye mwese ku butumwa bagiye bunyoherereza Evangeliste Jeremie arambwira ngo umunsi mwiza mutagatifu Marie Agnese ngo Imana ikomeze kurindira ubuzima uraberewe urakwiye ndagukunda Jeremie urakoze cyane abijuru mwisenge neza mbega amagambo meza uraberewe urakwiye ndagukunda mwisenge neza urakoze cyane rwose umunsi mwiza mutagatifu Agnese urakoze cyane Damiani iragenazamida biriwe neza urakoze. Ah là là, Claude Aimé, lui il a fait très tôt le matin. Oui, merci beaucoup chérie Coco, merci, c'est gentil, d'une gentillesse légendaire, merci. Jeanne Bushayija mwese mbega bisengereza Madiba Karim, Jeanne Ndayambaje mwese oh urakoze cyane ba Michel muri benshi mbega ba Chantal ba Eulade rusagara Justin mbega bisengereza beza oh ndishimye Odeta oh mbega abana beza mbega bisengereza beza ndirashimishije kubagira kandi ndasuhuza mwe mwese Louis Karangira ariko rumwisenyeze twa Louis Karangira ari hehe mwisengereza witwa Louis Karangira rwose ari hehe ko mushaka mwisengereza yitwa Louis Karangira ari hehe di Louis Karangira yantelefonnye nijoro turaganira nawe aba muri Canada yishimira gahunda zacu rwose birashimishije cyane birashimishije kubagira ngo rero mumbwira shatanga mumbwira ikintu biga muri insigamigani yariye karungu abantu bajya barya karungu rero gusa uko ngo yariye karungu mwumvise isigamigani aho ituruka mwumvise imvo n'imvano yayo uriya mugore warakara uriya mo tubanza turebe uriya mugabo ukuntu yaryaga umugore wa mbere amubwira ngo ujye uteka ariko ntukajye urya birunze n'ibyanyu ntukajye unywa inshyushyu ntukajye unywa ikivuguto we nama niko uri muza kumbwira uyu mugabo witwa Karungu umugani tuza kumucira umugani mugufi tuza kuvuga asanga urwishigisha ararusoma
ariko sura mugore w'ibyo yamukoreye nawe ntabwo yarakeneye kumurya amazuru kumurya ngo ahantu yamubwiye ngo noneho rero ngo nzanye ibikonje ngo nibyo bingwa neza kugera ubusambo kugera aho bumujyana kuvuga ngo nzanye ibikonje mwunyumvire no kuri kwimana kandi hari ibiryo biba bishyushye ibyo bivuye mu nkono ibiryo urabona inkono zacu za kinyarwanda ukuntu ziba ari nziza zinabungabunga ubushyuhe mu byo kurya ati rero njyewe ubwo ngo tuzajya basangira kubera iki ngo hari aho bageze bagiye uriya mugore we wa mbere ajya kumuharika ngo yariye ku biryo birunze aravuga ati uriye ku biryo byanjye birunze buretse nzaguharika naho wagiye kumuharika aza none hariho kumurya amazuru baravuga ngo wiruka nugira gute wirukana ukubuna igufu kaza none mirabunguri mwabyumvise Karungu ibintu byamwa yirukanye ubugona igufa aza nurimira bunguri noneho ntabwo yarimize bunguri muri amazuru tatamu niho rero byatuse mu ntuza aho ngaho niho bari batuye hose bavuga bati niko yariye Karungu yarubiye abantu barangiza bavuga ngo gukira ngo uyu mugani Nyirakamagaza yariye Karungu yamuriye niho byaturutse nyine ko yamufashe ngira ngo bararwanaga icyo gihe hamareho nyina amurya amazuru afata n'ibirunge byose aramusiga kubera icyo umuje yamuhozaga ku nkeke yajya kurya ariko utekereza ko wateka ibyo kurya chata cyo guteka ibyo kurya namwe bisengereza Jean ningambwira icyo bitekereza Chantal Miro Damiya nk'umugabo ariko nk'umugabo kutatubwiye Damiya icyo mwabibonyeho umugore wawe agateka aravuga ngo mu guteka ntukajye urujya ku biryo birunze ibirunze n'ibyanjye Maritere abisengereza mumbwira uko mubyumva nimumbwira reba nawe watetse inkono wayirunze ariko umugabo akavuga ngo ntuyiryeho bya bintu n'ibiki ndashaka kumenya ibitekerezo byanyu bwose mumbwire nk'abisengereza uyu munsi mutagatifu Agnes nanjye nimunganirire munteteshe munganirire ku munsi mutagatifu Agnes buri wese ambwira icyo abyumvaho watetse ibyo kurya wabirunze washyizemo igitunguru washyizemo ikinzari harimo agasenda harimo amamesa harimo ubuto watetse mbese ukurikije wowe uko ubyumva mushyize ku meza umugabo ati rero wowe ntukajya ubiryaho umugore arabireka bwa mbere ni wa mbere arabyihorera arangije abikozeho ati unkoreye ku biryo birunze buretse ndaguharika ntiyatinda ahubwo butabikora ahita abikora ajya gushaka yagiye kumushaka harya yagiye kumushaka ngo bari batuye Karungu yaratuye za Kacyiru azambura gutura hamara aragera kurambagiza hano agiye kurambagiza azana Mukamagaza azafite ingamba avuga turiya mugabo bambwiye ko ari igisambo aravuga ngo ntibakajye bazinganye njya ku biryo singanye njya ku biryo birunze buretse aramureka bwa mbere ariko none ko ziraje mukoreye ingamba arihisha aravuga ati ngewe ngiye iwacu naho yaragiye kwihisha kugira ngo azamufate mpiri ni ubwenge burarutana bazamufate mpiri Jean ati harimo ubusambo bukabije Chantal nanone ati Jean yakuvuga ngo harimo ubusambo bukabije kugeraho ubwawe wiyanga akavuga ngo buriya rero ngewe n'iki biryo bikonje ati ngewe buriya Damiya wumbi ariko Damiya wagira iki tubwira abagabo bari hano ba Jean de la Croix mwagize icyo mutubwira kuri ubusambo bw'uyu mugabo cyo mutabivugaho yamara buriya aza ko ari umugore mwasizeho komantere nyinshi Damiya Damiya aranditse finally n'abandi bagabo barimo kudukurikirana n'abandi bagira icyo batubwira bagira icyo batubwira umugabo kugira avuga ngo ngewe buriya rero ngiye ibiryo bikonje kubera iki ntabwo ashaka kugira ku meza rimwe n'umugore we kugira ngo nateka atereke hamara aze kugaruka inyuma aze kubirya ngo abirye wenyine ngo nuko birunze uriya mudamu rero avuga ati buretse ndagufatiye ingamba aramubeshya ati iwacu ajya kwihisha ati ariko ati ibyo n'ibiki
naho umwe yarafashe yaragiye ajya gufata aho yabaga zibiri ariko utekereze reba ari ku ishusho uri umugabo mu rugo rwa kuki utatanga amabwiriza ukavuga uti ngewe nibi ngewe nibi ngibi bakabifata akabaza ibyo bya boss ko biri kose n'amategeko arabivuga umugabo ni umutware w'urugo notse n'amategeko akanirengagiza ko ari umugore wabiteguye ibyo byose n'umuco urabivuga kubaha umutware w'urugo utanga amabwiriza ukavuga dore ngiye mafite imvi ya gahunda y'imvi ja mafite umuntu aba yarabonye byinshi gahunda yo guteza imbere imvi zacu experience nyine ziba zifite icyo bishaka ku umuntu aba yarabonye byinshi kuri isi yarayibonye ahantu hatandukanye ariko aho tuganisha ni ikintu kugira ngo uzane agaciro zo kwiyubaha uriya mugabo ntabwo yiyubashye kwiyubaha ni ikintu gikomeye noneho bari mu Kinyarwanda baravuga ngo uwibahetse ababwiriza mu mugongo reba kariya kana uriya se kariya kana kabibonaga kuriya mutekereze kariya kana kajya gushinga urugo ukazavuga ati ni kuriya nabibonye iwacu buriya kenshi hari imico ngo abantu bagira abana yibonye rega n'iwabo hari muri psychologie kivuga hari ikintu cyera kivuga interuro ivuga ngo tout sauvi ou bien tout sauvé avant 5 ans umwana w'imyaka bari abana batoya ni abana bitegereza cyane bitegereza muri bagage ya mbere umwana abanza kuyibona akiri iwabo yitegereza ibihabaye uriya mwana rero ajya akabona se afashe ibiryo atigiye mumbikire byanjye bikonje nyine ntabwo mbirike kugira ngo bose bajye kuryama no kuryama bajye kujya kubirya nibyo bingwa neza kugira ngo aze kuri kandi niwe wari boss we umutware w'urugo hari izindi message zirimo kubona Damien ati abagabo nk'abo babaho habaga hazwi mu misozi habaga abantu b'ibisambo yariye karungu cyashimishije no kumwamvise aho ijambo yariye karungu cyangwa se yariye karungu bashobora kubikira mu mateka cyangwa se bigashyira mu ndagihe icyo gihe dans le présent muri uwo mwanya ngo yariye karungu uvuga ngo umugabo karungu ari igisambo umugara aragenda murya amazuru amusigana bya bibinye mu maso ariko uriya mugore nawe tuza kumuvuga aho abadamu bagenzi banjye bisenge neza b'abadamu ntabwo yagomba kugera hariya uko biri kose kugeraho wenda bari icyo ngewe nemera no kubera kucyo bakabiganira akamwereka yuko atari ko byakagombye kugenda niko mbyumva ngewe abadamu bagenzi banjye mu bivuge n'abandi bisenge neza n'abana b'abakobwa baba badukurikiye batubwira kuko byari ngombwa yuko muri amazuru koko urumva ari igisambo ngewe ntabwo ari kwanga ngo ndarengera uriya mugabo karungu nawe ibyo yakoraga ntabwo ari byo ariko se byaragombaga kugeraho muri amazuru ntabwo byari ngombwa kuba yaramubonye kuriya nibura umugabo byari kumwereka ko imico y'umugore yayitahuye ikindi bakicara bakabiganiraho akamubona ko ibyo yakoraga atari byiza nubwo yabikoze ariko ibyo ari byose umugore yabaga azi ko umugabo n'ubundi ari we wahindukiraga akajya kureba bya bintu n'ubundi umugore yasize kubwo yaramufatiye mu cyuho yego Jean ati yego ngo ati zamuca mazuru yego Maria Teresa yatubwiye ngo reka nsome Maria Teresa ubutumwa bwawe reka murebe message wanditse aravuga ngo karungu yashakaga umugore ariko utarya winda yari yaramubereye ikigeragezo rero murimo kunsetsa Jean Sauve ibintu wavuze ngwinda yari yaramubereye ikigeragezo uriya mugore wa kabiri nawe yari azi gucunga kugeza ubwo amufashe gusa iyo atamukomeretsa ntitwari kubona insigamigani ariko Maritere wishimiye kubona insigamigani amazuru ya karungu yasigaye hariya yatabigenze kugira ngo twari kubona insigamigani ariko ntabwo nemeranya nawe bashobora kuba baganira bone tukabona irindi insigamigani iganisha mu kuganira muyimbwira ahubwo reka mpite nguha devoir umukoro umbwire insigamigani ijyanye mu gukemura ibibazo binyuze mu biganiro Chantal nihe nsigamigani iganisha mu gukemura ibibazo binyuze mu biganiro kuko Marie Teresa aravuze ko mu imweta mu rumo ntabwo twari kubona iriya nsigamigani
hari ukundi bari gukemura ibibazo hanyuma rero tukagira insigamigani binyuze mu biganiro ariko Maria Tere nanjye ntabwo nemeranya nawe dore nawe arisetsa cyangwa baragusetsa ubwo nimwisenyereza bagusetsa ngo ariko n'ubu biriho ntaho ngo bitaniye n'ababara inyama ariko Jeanne ndayambaje uyu mugoroba muranyishe uyu mugoroba munyifurije umunsi mwiza rwose abisegereza bari hano ngo naho bitaniye n'ababara inyama zasigara cyangwa babandi bajya mu maresitora Jean si gushaka kuvuga bajya mu maresitora muri resitora bajya kwiseriva akabara inyama ngo naho bitaniye n'ababara inyama hari abajya babara inyama mu rugo aho ngaho Imana yagiye biturinda byo ikabara inyama hasigaye inyama ebyiri tekereza n'ukuri kw'Imana no mu gihe cyo gusika tugomba bakazibara Damien akora akatubwira ngo hari n'uwasigaga umutsima ngo Damien urakabije ngo iki bibaho byo nyibyo ngo agasigaho ngo ibimenyetso nabarasetse ngo n'abasiga umutima ngo agasigaho ibimenyetso ngo habura inyuguti ngo ikibazo kikavuka abagore babanaga nabyo bakabihishira iyo ni ihohoterwa ryose urumva ko ari ihohoterwa ubugari umuntu akandikaho ngo tugenda akaniba izina kera nkiri umwana amazina twize kera tukiri abana Serupyipyinyura impyisi izina n'inzi rya kera ryo mu migani ya kera Serupyipyinyura impyisi ni ukuvuga ngo niba ari umutsima Damien akandikaho Serupyipyinyura impyisi ni ukuvuga ngo iryo zina ryazengurukaga akamenya aho yaritangiriye naho ryahe kuko umukono w'umuntu wuzwe sibyo Damien aravuga ngo hari n'abanyira ku mutsima bagashyiraho ibimenyetso cyangwa se bakaba bashyiraho inyuguti tugera nk'umuntu ufite izina rirerire Serupyipyinyura impyisi ukuntu uza hose ku mutima hose bikajyaho amazina maremare izina rya Serupyipyinyura impyisi niryo rihise rinzamo ako kanya Jean Sauveur Ntiyamira akavuga ngo nyamara masengeri rwose ariko wansengeza ariko ko ni ngombwa ni ngombwa ni ukubera ko murimo kumvuga nibyo uvuga nibyo abanyamahanga baraje bonsoir monsieur Koulibaly bonsoir tu vas bien merci beaucoup d'être là hier on a présenté un compte en français j'espère que tu vas lire à partir de Tunis tu es en Tunisie là je te souhaite un très beau séjour là-bas merci beaucoup d'être là. Merci de me faire un coucou. C'est gentil de ta part. Merci beaucoup. Oui, comment vas-tu, ma soeur? Merci. Oui, ça va très très bien. Tout va bien. Je suis en pleine séance avec le neveu et les nièces. On est en train de décortiquer un conte. C'est très intéressant. C'est un très belle discussion. Je te souhaite un très beau séjour là-bas. Tu salues tout le monde là-bas. Merci beaucoup d'être là à Abidjan, à Tunisie. Tu les salues pour moi. Merci beaucoup. Damien akavuga ngo Rukubayihunga niko yandikagaho ariko twari byo ni izina rirerire Rukubayihunga Serupyipyinyura impyisi nta yindi zina hari izina rya Chantal afite izina rirerire murabizi munyibire masenge Chantal afite izina rirerire murabizi ntujye urivuga hano se Chantal afite izina ryitwa reka ndivuge abisenyereza abandi barari arivuga buhoro arivuga bareka ndivuge he ariko na Nyirahatangimana ntaryo ni izina rirerire ashobora kwandika ari umugabo akareka ngo Sehatangimana naho ryazenguruka ku mutima ngo yego rwose Damien ibyo yavuze nibyo agashyiramo urwitegererezo mbese akamenyetso kavuga ngo dore umutima wanjye aho musize ngeze amahirwe izina rya sindivuze ariko no muri iryo rivuga da nka Nyirahatangimana nayo izina rirerire Sehatangimana cyangwa se akandika nk'umuntu twenda Habyarimana akandika ku mutima Serupyipyinyura impyisi akandika aho ngaho amazina maremare mbese byafasha kugira ngo niba hari umuntu waje agakora kuri uwo mutsima bize kuba bigaragara yuko umutsima we bawukozeho
Jeanne Ndayambaje aravuga ngo ariko muranutesheje muri uyu mugoroba bambaye komantere nyinshi ngo ngo umugabo agacunga ugiye guteka akitonda ati muze mbare mureba tata we ako Jean nawe ubanza ibyo urimo guhimba ngo muze mbare mureba ati 1 2 3 mbese akageza ku 10 ati mwibeshye mburemo nimwe ariko saba yumva ko azazirya wenyine nose ni uri wenyine uri mu rugo ngo mwibeshye mbureho nimwe mwicira inkoni ngo mwicira inkoni bakwiye umugore agahuta umugore agahuta gasosi akongeramo n'amazi tekereza no kuri kw'Imana umugore agahuta gasosi gusa akongeramo n'amazi ubwo n'abana nyine nuko kagira gutya nyama 1 2 3 4 5 zikaba ariko ntabwo azirira ingunga imwe nibwira ko uyu munsi mu gitondo ashobora kurya simbize 2 3 hanyuma saa sita akazigira izindi ejo gutya kugeza ziranye ariko n'ingeso bitari nziza ntabwo haba harimo ubupfura abana badukurikira babyumve ntabwo ari ubupfura iyo yari umuryango abantu basangira byose yari umuryango abantu barafatanya yari umuryango abantu kandi bagirana icyizere ukabuzi ko bya bindi bavuga ngo gusangira akabisi n'agahiye sibyo abantu bagasangira byose atari ukwikubira biriya by'uriya mugabo yikubiraga ibyo mu rugo n'ibirungi akaba ari we uburya wenyine ntabwo ari byiza hari umugani nashatse ku Chantal yakitekerezo yazanye avuga ngo ni Nyirahatangimana Tereza bavuze ngo iyo uriya mugore ngo atarya karunga amazuru ngo ntabwo tuba twarasigaranye insigamigani ariko njye nahise mvuga ngo dushobora no kugira izindi nsigamigani ziturutse ko abantu bashobora kuba bakaganira neza kandi bakubaka urugo bakarwubaka neza bakaganira bakaganira niba hari ibitagenda mu rugo bakabivuga abantu ntabwo bari abatagatifu njya ngira umwanya wo kubiganira n'uwo twashakanye turavugana ngo ntabwo abantu ntabwo ari abatagatifu ugomba kumenya ko buri wese agira intege nke n'undi akagira intege nke haba hari ikibazo abantu bakicara bakaganira hanyuma rero bigakemuka abantu on avance quoi abantu bakavansa bagakomeza bakabana kandi bakabana neza binyuze mu biganiro nimara umuntu yamukiye undi inyama ibiki no kubwirana nabi n'ibindi bakaba biganira kandi ibintu bigakemuka ngira insigamigani Chantal insigamigani ivuga kuko abantu bakemura ibibazo n'abandi bisenyereza nabo bambwira umugani mugufi waganisha mu gukemura ibibazo bitari ngombwa yuko umuntu ajya kurya ndamazuru umugani mugufi tuwushakane umugani mugufi muwumbwira amara dusezeraneho tuzongere guhura ku cyumweru hanyuma ndashaka kuzajya nkora exercice physique za sport abashaka kujya babikora ariko nkabikora ku buryo bwa Zoom muri Zoom ya system ya Zoom abantu bakiyandikisha hanyuma rero tugahana rendezvous tukayikora narabonye bya biganiro njya nkora hari abaje bakabisaba bati rwose byaba byiza ugiye udukoresha ubusanzwe njyewe ni beaucoup plus administration mais bon ibintu bya sport nibyo nabyo narabyize ndanabizi ariko nabona nakora administration ya sport ariko nabonye abantu benshi babisaba ndabwandanya mbikora mu rwego rwa Zoom nka créer une chambre Zoom rero abantu bagafata gahunda bakiyandikisha natanga rendezvous uyu munsi tagirana ama séance abiri wenda mbere ya saa sita ama séance abiri nyuma ya saa sita abagira bakampamagara tukavugana hanyuma umuntu akaba yabakoresha juste service de la nation tugakorana ubumenyi umuntu afite akaba yabushyira à disposition y'abandi. Jean Sauveur ati ngewe nzi umugabo wajyaga ubyuka akajya kurya ibyo umugore yabaga yararije abana ariko Jean Sauveur bakajya kurya ibyo umugore yabaga yararije abana ngo kera kabaye umugore ati ubirya nzamufata nuko umunsi umwe ateka isombe n'ubugari noneho agaburira umutware n'abana agaburira umutware n'abana ngo noneho arariza abana muri ya sombe ayiwe datawara ko Jean Sauveur ntabwo mbivuga ngo muri ya sombe ngo ashyiramo amase igihe kigeze umugabo arabyuka aragenda
ajya mu nkono afata ubugari arakoza muri ya sombe atangira kubigarura. Umugore arabyuka asanga ni umugabo waryaga ibiryo bararije abana, nuko arumirwa. Abagabo b'ibisambo ngo bahozeho. Chanceve, urakoze kudusezerera kuri ubu butumwa duhaye. Urakoze. Ararekwa ntashira. Reka turekere aho ngaho. Abwirwa benshi akumvwa beneyo. Abazumva iyi video niba baza, ntabwo navanga mu bisenyereza banjye bundi abizi ko ntababikora, ariko niba hari aho mubizi ababikora byo nyine bishobora no gutanya n'umuryango rwose bazabereke. Ntabwo ari umuco w'i Rwanda, ni ingeso mbi cyane. Gaho rero murakoze cyane. Uwiteka akomeze abane natwe twese. Umugani mugufiya twaca ahangaha ni uyu wo kugira umuryango muzima, umuryango mwiza, umuryango utunganye. Ndavuga ngo tujye tugira ijuru rito, tugire ijuru ritoya, ijuru ryubatse neza. Buri juru akenshi umuntu aritangirira mu rugo, tukagira urugo rwiza aho tukaririmba indirimbo, ukagira umudamu hahandi uvuga ngo kibera inka, maze inka zavumera zikavumerera kibera inka, abo mu rugo rwose bakishima, n'inka zikishima zikavumera. Ngaho rero ararekwa ntashira. Reka dusoreze ahangaha, ubwo nawe ubutaha ku cyumweru tuganira ku bijyanye na siporo kuwa kabiri mu Kinyarwanda. Nishimiye cyane kubana namwe muri uyu mugoroba, kandi gutuma munyoherereza buranshimisha cyane. Uwiteka akomeze abane natwe twese. Ntimukarye karungu, abisenge neza, ntimukarye karungu, kwiyumanganya, kujya inama, kuko umugani ashaka kuvuga ngo abagiye inama Imana irabasanga. Niyo haba hari ibibazo mu rugo, umugani mugufi navuga ngo abagiye inama Imana irabasanga bagakemura ibibazo. Ari mu nkike kibera inka seke munani, abagiye inama Imana irabasanga. Ati kibera inka umwari. Eugene Kanyandekwe ndizera ko wakurikiye. Dusubiza abo mu Bubiligi, abo mu Faransa nabo twabasuhuje, abo mu Rwanda twasuhuzanyije, muri Tanzania, abo muri Côte d'Ivoire, n'abanyarwanda nabo bariho, aba muri Senegal, Norvège, bari muri Canada, bari muri Etats-Unis. Mwe mwese imihanda yose turabasuje kandi turabakunda. Dufatanye tubungabunge umuco wacu. Uwiteka akomeze aturindane, twese dufatanye turwanye coronavirus, dufate ingamba zo kuyikumira no kuyirwanya. Ngaho rero ararekwa ntashira. Uwiteka akomeze abane natwe twese. Witanze inka witurwa indi, ntimwibagirwe ururimi rwacu ruraduhuza. Bye bye.